Mwiriwe neza mwebwe mwese mudahwema kudutega amatwi no gukurikirana ibiganiro byacu umunsi ku munsi nk'uko natwe twabasezeranije kutazabatenguha. Munyemerere dufate umwanya tugaruke ku nkuru iri gucishikana ku mbuga nkoranyambaga y'uwitwa Ndimbati Sylvestre hamwe na Kabahizi Fridaus. Aho urugendo rwabo rwatangiye muri 2019 ubwo Kabahizi Fridaus yavaga mu ntara y'Amajyepfo mu karere ka Nyaruguru mu murenge wa Muganza agafata urugendo rwe akerekeza mu mujyi wa Kigali. Kabahizi Fridaus ageze mu mujyi wa Kigali yasabye akazi ko mu rugo agakora igihe gito ahita azamurwa mu ntera atangira gucuruza imyenda mu mujyi wa Kigali. Naho Ndimbati akaba umukinnyi wa filimi mu mujyi wa Kigali. Umucuruzi w'imyenda, umukinnyi wa filimi bihurira he? Nawe icyo kibazo wahita ukibaza. Ariko nta handi bahuriye usibye kuri mugenzi wa bose witwaga Valens akaba n'umukameramani wa filimi Ndimbati yakinaga. Ubwo Ndimbati yazaga kureba Valens yahahuriye na mugenzi wa Valens witwaga Fridaus bamenyana ubwo. Fridaus atangira kubwira Ndimbati uburyo amukurikirana kandi akamufana muri filimi akina. Aramubwira ngo iyo nkubonye ukina biranshimisha kandi nanjye numva mbikunze mbonye uburyo nkina filimi nanjye nazikina. Nuko bahanye nimero Ndimbati asezeranya Fridaus kuzamufasha akamushakira umwanya wo gukinamo filimi. Amasezerano aratangira bamenyana ubwo batangira kujya bavugana ubwo. Fridaus akomeza akazi k'ubucuruzi Ndimbati akomeza gukina filimi. Hashize iminsi uwitwa Fridaus ahamagara Ndimbati ngo amubaze aho bigeze amushakira umwanya wo gukina filimi. Ndimbati amubwira yuko umwanya wabonetse igisigaye ari uguhura bakabiganiraho. Kuwa 24 Ukuboza itariki y'amavuko ya Kabahizi Fridaus nibwo yahuye bwa mbere na Ndimbati Sylvestre. Impamvu yo guhura nta yindi ni ukumuha amashira kinyoma ku bijyanye n'umwanya yamubone wo gukina filimi. Ariko si uko byagenze, Ndimbati Sylvestre we yahise atangira guterita nyuma y'umwanya mutoya ahita amujyana muri lodge nyuma y'uko yari amaze gusinda amarura. Ibyakurikiyeho umukobwa ntabizi nuko mu gitondo yakangutse agasanga aryamye muri lodge hamwe na Uwihoreye Jean Bosco Mustafa aka Ndimbati Sylvestre. Kutumvikana kwabo naho kwatangiriye, ariko hashize umwanya banzura yuko bagomba gutaha n'ayandi mahitamo. Ndimbati Sylvestre ahereza Kabahizi Fridaus 5,000 aramuherekeza arataha. Ageze aho yari acumbitse bamugwa nabi ariko asaba imbabazi baramubabarira. Nyuma y'ukwezi kumwe yumva impinduka zidasanzwe mu mubiri ahamagara Ndimbati Sylvestre amubwira ko kabaye nta kundi kuri ubu ngubu atwite. Maze Ndimbati Sylvestre amusezeranya ko azamufasha mu byo azanyuramo byose, ko atazigera amutererana cyangwa ngo amube kure, ahubwo azamuba hafi akamufasha uko ashoboye kose. Mushakira icumbi ku witwa Ange abafasha igihe gito atangira kubaha ubundi bufasha budahagije. Umugore abonye bimurenze yigira iwabo mu cyaro. Ageze iwabo mu cyaro Ndimbati amuhamagara amusaba ko yamuha 100,000. Umugore akaguma mu cyaro ariko umugore aranga mu bantu bambaranga kubyemera. Agaruka mu mujyi wa Kigali asaba akazi ko mu rugo agakora igihe gito karamunanira kuko yari akuriwe. Bidatinze Fridaus ababyaye abana babiri beza b'abakobwa. Ubwo ni impanga yabyaranye na Ndimbati Sylvestre nyuma y'uko Kabahizi Fridaus yashatse gukuramo izi mpanga. Ndimbati akamunanira akamubwira ngo aho kugira kuremo izo mpanga yakemera agafungwa. Nuko Ndimbati akomeza gufasha Kabahizi n'abana be babiri b'abakobwa uko yari ashoboye, ariko Kabahizi avuga yuko inkunga cyangwa ubufasha Ndimbati yamuhaga butari buhagije. Nuko Fridaus yiyambaza imbuga nkoranyambaga ndetse n'ubuyobozi bufite mu nshingano avuga yuko Ndimbati Sylvestre atamuha ubufasha nk'uko bigomba. Ndimbati yemera ko abana arabe kandi azabafasha. Ikibabaje giteye agahinda Uwihoreye Jean Bosco Mustafa aka Ndimbati Sylvestre, ibyo yiyemeje ntiyabisize mu bikorwa nk'uko bigomba. Niyo mpamvu Kabahizi Fridaus yongeye gutakamba atabaza.
ngahara rengerwe n'ineko cyangwa n'ababifite mu nshingano. Izindi nkuru kubijyanye n'iyi nkuru muzazumva ku munsi w'ejo ni muzacikwe. Mega Mind Life hari ku bwanyu, mukomeze mukore subscribe, like, share ndetse na comment, ibindi biganiro bizakurikira bitazabacika. Turabakunda.